Nibyo, muri iki gitondo mu masaha ya saa 2 nibwo twamenye ko hari abadamu bagera muri batandatu baturuka n'ubundi mu murenge wa Gataraga ndetse na Shingiro bagiye gusukura itaka rino ribumbwamo amatafari cyangwa rihoma, noneho ariko ahantu n'ubundi hatemewe mu buryo budasanzwe hadasanzwe hakoreshwa mu buryo bwemewe. Noneho mu gucukura itaka bakaba bari bakoze ikintu kimeze nk'indake gutyo, cya igice kimwe kirahubuka kibahubukiraho. Muri bo rero bane bahise bahasiga ubuzima. Abandi babiri bajyanywe kwa muganga ku bitaro bya Ruhengeri. Yego, mu by'ukuri ubucukuzi nk'ubwo ntibwari buherutse mu karere ka Musanze. Inzego zihutiye gukora iki? Murakoze. Icyo twihutiye mbere na mbere ni ukuhagera kugira ngo turebe ko twatabara abo twabonaga bagihumeka, ndetse no kugira ngo iyo mibiri ivanwe munsi y'ubutaka. Icyo rero nicyo cyahise gikorwa. Rero tuba tugikora ibyo. Ikindi tugiye gukora ni ukuganira n'abaturage kugira ngo mbere na mbere tubagaragarize ko ibikorwa nk'ibi ngibi bitemewe, bishyira ubuzima bwabo mu kaga, ko bakwiye kubyirinda. Nibwo butumwa rero mu kanya tugiye kubaha, kubera ko twari tugitegereje ko iyo mirambo igezwa muri morgue kugira ngo noneho tubone uko tuganira nabo. Umurenge ni Gataraga, ni mu kahe kagari? Ni Gakingo? Oya, ni mu kagari ka Rubindi. Rubindi. Hanyuma twamenye n'andi makuru ko mu murenge wa Kinigi naho umugore yishe umugabo we nawe akiyahura, nayo mwayamenye? Ibyo ngira ngo ni byabaye ejo, aho umugabo, ni bya byaha bituruka ku makimbirane mu muryango, aho umugore umugabo bagiranye amakimbirane, noneho umugore amusiga mu rugo arigendera ajya iwabo. Ejo rero nibwo ngo uwo mugabo bahuye, ngo niba amutera ibyuma, ariko nawe akaba yari yateguye ahita anywa ya miti yica. Urebye ni ubwo bajyaga n'uwagiye kubakiza nawe amutera aramukomeretsa. Ubwo rero byarangiye uwo mudamu wamwishe. Nawe rero kubera ko yahise anywa ya miti yica, nawe yageze kwa muganga ku mugoroba nawe ya miti iramuhitana. Hari imyirondoro yabo mwamenye ngo rusange? Bo umpamagaye none aka kanya nta, urumva ko nk'uko nkubwiye natabaye. Ntabwo nyifite hafi. Nabashimira, murakoze cyane. Murakoze. Ubu icyo dukora ni uguhumirizwa. Ikinombe ngo gicukurwamo itaka babumbamo amatafari, ubwo ngo hafi yaho haranahari, ngo cyagwiriye abagore batandatu, bane ngo bahise bitaba Imana, ngo babiri bahita bajyanwa kwa muganga nyine kugira ngo bajye kwitabwaho. Cyagwira abagore batandatu? Niko ambwiye. Byabaye ryari? Byabaye mu masaha, amakuru bayavanye mu masaha. Abo bakomeretse ubu bari kwitabwaho mu bihe bitaro? Byanze bikunze batwaye mu bitaro bya Ruhengeri, kuko ntabwo bakiri kuri scene, bahita batwarwayo. Muri rusange nyuma yo kubimenya inzego z'ibanze zikagera, hakozwe iki? Bamwe batabawe bakurwamo, abo babiri bahamagarizwa ubutabazi bihutira kujyanwa kwa muganga. Ubwo imirambo y'abo bandi nayo iraza kujyanwa mu buruhukiro? Byanze bikunze yajyanwa mu buruhukiro. Nabwo bw'ibitaro bya Ntozi bya Ruhengeri? Cyangwa se ibitaro bya Ruhengeri. Nanjye niko mbikeka, mbona abantu benshi iyo bapfuye inzego z'ubugenzacyaha zirahagera, imirambo ikajyanwa mu buruhukiro ikazajya mu iperereza. Nyir'ikirombe yafashwe. Nyiri aho hantu, nyiri iki kirombe yafashwe. Yego. Nta bwishingizi ni nkacyo bivuze bwa cyari gifite? Byanze bikunze simbizi, ubwishingizi simbizi. Ariko nimba bagicuruza mu buryo bwemewe n'amategeko, nimba bitemewe n'amategeko, ariko mbonye bavuga ko nyiri ikirombe we yafashwe. Kuri ubu afungiye he? Busogo. I Busogo. Ni ubuhe butumwa mugenera abaturage muri rusange? Icya mbere ni ukumenya ko ubucukuzi bugomba gukorwa neza, kuko iyo bukozwe nabi butera ibyago by'impanuka zihitana ubuzima bw'abantu. Icya kabiri ni ukuba abantu bakwirinda kwishora mu bucukuzi butemewe. Halo? Ndakumva. Gukora ubucukuzi. Kwirinda gukora ubucukuzi butemewe. Icya gatatu ni ukubwira ba nyir'ibirombe bakajya bagenzura ibirombe byabo, kandi bakanabishakira n'ubwishingizi ku buryo bakoresha abakozi bashobora kuba bishingiye. Ese wenda hari ukuntu ibirombe ndabona bavuga ko ngo abo bantu bacukuraga rwihishwa bashobora kuba batari banabyemerewe. Bacukuraga rwihishwa. Abo bagore kandi nabo bandi bavuga ko barembye abo babiri. Okay. Ubwo ni uko none se ubwo nyir'ikirombe ubwo ntaza kurekurwa niba bari bagiye kwiba? Niyo mpamvu nyine iperereza ribaho. Niyo mpamvu iperereza ribaho bafashwe. Okay. Agomba ibyo ngibyo biteganywa n'ubugenzacyaha buri bumukoreho iperereza amaze kuwushyikiriza. Ese muri rusange hari henshi tugenda tubona ugasanga wenda nk'ikirombe kigwira abantu kubera ko imvura yaguye, ubutaka burorohera, n'impanuka twavuga ko yatewe n'iki? Urumva hari igihe bataba bafite n'ubumenyi bwo gucukura, bagacukura nabi kikaba cyabagwa hejuru, batitaye kuri risike zikirimo, ku buryo bashobora gucukura nabi kikabagwa hejuru ko cyabaguye hejuru. Nibyo, muri iki gitondo mu masaha ya saa 2 ubwo twamenye ko hari abadamu bagera muri 6 baturuka n'ubundi mu murenge wa Gataraga ndetse na Shingiro, bagiye gucukura itaka rino ribumbwamo amatafari cyangwa rihoma. Noneho ariko ahantu n'ubundi hatemewe mu buryo budasanzwe hadasanzwe hakoreshwa mu buryo bwemewe. Noneho mu gucukura itaka yego bakaba bari bakoze ikintu kimeze nk'indake gutyo, cya igice kimwe kirahubuka kibahukiraho. Muri bo rero 4 bahise bahasiga ubuzima. Yego. Abandi 2 bajyanywe kwa muganga. Ku bitaro bya Ruhengeri. Yego. Mu by'ukuri ubucukuzi nk'ubwo ntibwari buherutse mu karere ka Musanze, inzego zihutiye gukora iki? Murakoze. Icyo twihutiye mbere na mbere ni ukuhagera kugira ngo turebe ko twatabara abo twabonaga bagihumeka. Yego. Ndetse no kugira ngo iyo mibiri ivanwe munsi y'ubutaka. Icyo nicyo cyahise gikorwa. Yego. Rero tuba tugikora ibyo, ikindi tugiye gukora ni ukuganira n'abaturage kugira ngo mbere na mbere tubagaragarize ko ibikorwa nk'ibi ngibi bitemewe, bishyira ubuzima bwabo mu kaga, ko bakwiye kubyirinda. Yego. Nibwo butumwa rero mu kanya tugiye kubaha, kubera ko twari tugitegereje ko iyo mirambo igezwa muri morgue, kugira ngo noneho tubone uko tuganira nabo. Umurenge ni Gataraga, ni mu kahe kagari? Ni Gakingo? Oya, ni mu kagari ka Rubindi. Rubindi. Hanyuma twamenye n'andi makuru ko mu murenge wa Kinigi naho umugore yigisha umugabo we nawe akiyahura, nayo mwayamenye? Ibyo ngira ngo ni byabaye ejo, aho umugabo ni byaha bituruka ku makimbirane mu muryango. Yego. Aho umugore Umugabo bagiranye amakimbirane, noneho umugore amusiga mu rugo arigendera ajya iwabo. Ejo rero nibwo ngo uwo mugabo bahuye, ngo niba amutera ibyuma, ariko nawe akaba yari yateguye, ahita anywa ya miti yica. Urebye ni ubwo bajyaga n'uwagiye kubakiza nawe amutera aramukomeretsa. Ubwo rero byarangiye uwo mudamu wamwishe. Nawe rero kubera ko yahise anywa ya miti yica, nawe yageze kwa muganga ku mugoroba, nawe ya miti iramuhitana. Hari imyirondoro yabo mwamenye ngo rusange? Umpamagaye none aka kanya nta, urumva ko nk'uko nkubwiye natabaye. Ntabwo nyifite hafi. Nabashimira, murakoze cyane. Murakoze. Ubu icyo dukora ni uguhumirizwa.